haguruka wicika intege hanyuma arabagirana ambara kwizera ambara gukomera ndetse tega ingofero ariko gakiza kawe ambara uberwe wambaye ukuri kandi urabagirane umunsi mwiza waje mu nzu y'Imana haguruka ukurikira inzira nziza y'umusaraba wambare kwizera hahirwa umuntu wambara kwizera kuko kwizera kurakomeye ngaho uhaguruka maze tugende Imana ishimwe twarabatuwe rwose tubaturwa n'umwami Yesu Kristo ubwo twari turi mu bibazo ubwo twari turi mu ntambara ubwo twari turi mu byaha bikomeye twabatuwe n'umwami Yesu Kristo ngaho rero haguruka hambara kwizera hambara ukuri maze urabakirane kandi wicika intege dore ibikinege ni byinshi cyane ariko haguruka arabagirana haleluya twacunguwe n'umwami Yesu Kristo turi amahoro nimba waracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo uri amahoro kwavutse ku ngoma ya Yesu Kristo haleluya icyubahiro ni icy'Imana abavutse ku ngoma ya Yesu Kristo bakagira amahirwe yo kwambara kwizera izina ry'Imana haguruka wicika intege hanyuma arabagirana ambara kwizera ambara gukomera ndetse tega ingofero ariko gakiza kawe ambara uberwe wambaye ukuri kandi urabagirane umunsi mwiza waje mu nzu y'Imana haguruka ukurikira inzira nziza y'umusaraba wambare kwizera hahirwa umuntu wambara kwizera kuko kwizera kurakomeye ngaho uhaguruka maze tugende Imana ishimwe twarabatuwe rwose tubaturwa n'umwami Yesu Kristo ubwo twari turi mu bibazo ubwo twari turi mu ntambara ubwo twari turi mu byaha bikomeye twabatuwe n'umwami Yesu Kristo ngaho rero haguruka ambara kwizera ambara ukuri maze urabakirane kandi wicika intege dore ibikinege ni byinshi cyane ariko haguruka arabagirana haleluya twacunguwe n'umwami Yesu Kristo turi amahoro nimba waracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo uri amahoro kwavutse ku ngoma ya Yesu Kristo haleluya icyubahiro ni icy'Imana abavutse ku ngoma ya Yesu Kristo bakagira amahirwe yo kwambara kwizera izina ry'Imana haguruka wicika intege hanyuma arabagirana ambara kwizera ambara gukomera ndetse tega ingofero ariko gakiza kawe ambara uberwe wambaye ukuri kandi urabagirane umunsi mwiza waje mu nzu y'Imana haguruka ukurikira inzira nziza y'umusaraba wambare kwizera hahirwa umuntu wambara kwizera kuko kwizera kurakomeye ngaho uhaguruka maze tugende Imana ishimwe twarabatuwe rwose tubaturwa n'umwami Yesu Kristo ubwo twari turi mu bibazo ubwo twari turi mu ntambara ubwo twari turi mu byaha bikomeye twabatuwe n'umwami Yesu Kristo ngaho rero haguruka ambara kwizera ambara ukuri maze urabakirane kandi wicika intege dore ibikinege ni byinshi cyane ariko haguruka arabagirana haleluya twacunguwe n'umwami Yesu Kristo turi amahoro nimba waracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo uri amahoro kwavutse ku ngoma ya Yesu Kristo haleluya icyubahiro ni icy'Imana abavutse ku ngoma ya Yesu Kristo bakagira amahirwe yo kwambara kwizera izina ry'Imana Mana turagushimye mana turaguhimbaje tugushimiye kwabanye natwe waraturinze izina ryawe nirishimwe
mwami tugiye gutangira nyiringabo nuze kubana natwe izina rya Yesu Kristo mwami mwisa gutana kuvanze n'ibyana ngo twishimira turakwinginze mana y'ishuru n'isi kugira ngo data mwisa tubabarire aho twagiye tugenda nabi aho twakuye mu mutego w'umwana satani tubabarire mwami mwisa utwezeho ibicumuro byose kandi mana nyiringabo turagushimye mwami mwisa ko wabanye natwe nubwo twagiye tukugomera tugakora ibyangwa nawe wite abanye natwe izina ryawe ririshimwe cyane mwami mwiza watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu ariwe nyiringabo imana waturengeye mwami mwiza aho byari bikomeye twaragusenze uradusubiza izina ryawe ririshimwe mwami tugiye kumva ijambo ryawe uze kubana natwe uze kudushyigikira mu izina ryawe Yesu Kristo satani ikirogo iwo turamwanze duhamagaye mwuka wera ngo abane natwe mwami mwiza ngo adushyigikire Uwiteka turwanire kuri Imana twiringiye mwami ni wowe data nyiringabo imana wakurutse ijambo ryawe rikatubohora mu mutima mwami tukagenda twemye izina ryawe nirishimwe kandi rero tugiye gutangira nuze kubana natwe mwami mwigisha data ntabarinde ahubwo izina ryawe rishimwe ngo nuze kubana natwe rero kora ku mwanzi uko turakuburizamo basimu n'abadayimoni turabamaganye izina ryawe Yesu Kristo kandi uze kubana natwe kudushyigikira muri byose kandi mwami mwami ubwo tuza gusoza turagushima unoze kubana natwe rero muri byose mu izina rya Yesu tumuni wacu amen haguruka rabagirana kandi haguruka utuje haguruka wicika intege hanyuma arabagirana hambara kwizera hambara gukomera ndetse tega ingofero ariko gakiza kawe hambara uberwe wambaye ukuri kandi urabagirane umunsi mwiza waje mu nzu y'Imana haguruka ukurikira inzira nziza y'umusaraba wambare kwizera hahirwa umuntu wambara kwizera kuko kwizera kurakomeye ngaho uhaguruka maze tugende mana ishimwe twarabatuwe rwose tubaturwa n'umwami Yesu Kristo ubwo twari turi mu bibazo ubwo twari turi mu ntambara ubwo twari turi mu byaha bikomeye twabatuwe n'umwami Yesu Kristo ngaho rero haguruka hambara kwizera hambara ukuri maze urabakirane kandi wicike intege dore ibi kinege ni byinshi cyane ariko haguruka arabagirana haleluya twacunguwe n'umwami Yesu Kristo turi amahoro nimba waracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo uri amahoro kuko wavutse ku ngoma ya Yesu Kristo haleluya icyubahiro ni icy'Imana abavutse ku ngoma ya Yesu Kristo bakagira amahirwe yo kwambara kwizera izina ry'Imana Hashime Yesu wasize.
Thank you.
imana ureme ureme mu izina rya Yesu rema rema shobora kuryama ureme mana we mu izina rya Yesu zera foda jegreme za la costa mana y'umwijuru we turareme igihugu cyacu iterambere ryo mu mubiri n'iryo mu mwuka mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu iterambere ryo mu mubiri iterambere ku mubiri urakeneye orientation yawe umubiri urakeneye orientation yawe umubiri urakeneye orientation y'umwuka umubiri ukeneye orientation y'umwuka umubiri ukeneye ubwenge uva kuri wewe imyaka tugize turindagira abana bazenguruka imisozi batazi ababyeyi bafite amarira adashira mwijima uri imbere y'abantu batandukanye ijambo ryawe rirarema n'iryo dukoresheje mu kurema n'iryo dushizeho mu kurema mana yo mwijuru we n'iryo dushizeho mu kurema ubuzima bwacu abari mu mwijima muririmbyi yavuze ngo genda ubabwire Yesu turi imbere yawe mwami Imana turaremye tuvuze Yesu ziratunyuramo tutazi tuvuze Yesu mwami wacu Yesu mwana w'Imana urera mwami w'abantu Yesu Kristo mukunzi mwiza turi imbere yawe abana bawe usenge igihugu amahoro n'umugisha ezala tofeda tamura asiro amahoro yawe mutekano amahoro witekata abayobozi bacu n'ibihugu turabasabe amahoro n'umugisha jela tofeda turasabiye abayobozi b'amatorero duhereye ku itorero ryacu waduhaye aho tubarizwa k'imirongo komeze guheza umuyobozi mukuru kumwagura muri byose ahagejeje n'umuryango we bakomeze enaso de la fodre me la costanza de vilave bona n'izina rya Yesu usenge abayobozi b'amatorero usenge itorero ryawe ku isi usenge itorero ryawe ku isi usenge itorero ryawe ku isi dusengeye dusengeye Afrika tamura haso dusengeye tamura haso abarwayi muri twe mana we dusenge abarwayi mana yaje we mami wanje abarwayi muri twe hote safa dusenge abarwayi muri twe indwara z'ibiyobera indwara z'abadayimoni indwara z'akaga indwara z'ingaruka zitandukanye amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu turaremye ubuzima busha turagushimiye kuzadukoreye muri iki cyumweru turagushimiye kuzadukoreye muri iki cyumweru
turagushimiye kubyadukereye muri iri ninga ryose rishize kuwa mbere twarakubonye mana we kuwa kabiri twarakubonye kuwa gatatu twarakubonye kuwa kane twarakubonye kuwa gatanu twarakubonye kuwa gatandatu twarakubonye ku cyumweru twakubonye mu kwa mbere twarakubonye mu kwa kabiri twarakubonye mu kwa gatatu muri corona twarakubonye mu kwa kane twarakubonye mu kwa gatanu twarakubonye mu kwa gatandatu twarakubonye mu kwa karindwi ntiwaretse kuza mu kwa munani waragaragaye mu kwa cyenda werekana ikiganza cyawe mu kwa cumi twarakubonye tugeze mu kwa cumi Imana isezeranye turi mu kwa cumi tugeze ku mugoroba w'umwaka tugeze ku mugoroba w'umwaka turakwinginze turagushimiye kuva mu kwa mbere kugeza muri uku kwezi korona baye nyinshi ariko turagushimiye ko abanyarwanda bagihumeka mana isezerano ryera turagushimiye ko Afrika foma kiriya cyorezo kiba cyarafunze kiba cyarishe bagakunguka ariko ukuboko kwawe kwarahabonye tuba twararengewe iyo tutaza kugirirwa neza ngo twibuke kugira neza kwawe ku buzima bw'abakwizera mwami Imana dushize ubugingo bwacu mu kuboko kwawe dushize ubugingo bwacu mu kuboko kwawe dutaramiye duteze icyo tubwiye dushize ubugingo bwacu mu kuboko kwawe dushize ubugingo bwacu muri iki cyumweru mu kuboko kwawe dushize ubugingo bwacu mu kuboko kwawe uyu mwaka usigaye amezi y'umwaka igihembwe cya nyuma dusigaranye ubugingo bwacu tubushize mu kiganza cyawe turasaba ngo wongererema amahirwe wongererema amahirwe wongererema amahirwe wongererema umugisha wongerereme uturemera amata uturemera ubuki uturemera amahoro uturemere kuba abazima uturemere ubuzutse uturemere Imana turagushimiye mu izina rya Yesu Bwana sifiwe turagushimiye mwami ndagira ngo twicare ku ntebe zacu myanya yacu uhibaswe mana we turagushimiye mana uhibaswe papa kicumweru tugihaye wowe kuki mihigo myinshi nahize komutaza chogora Kamashonya shira kubira Izere Kongera kagira ndivuga ngo uba Inyoni zaroro rotse ukirere Oho oho amafi yamunya yaragwiriye Oho Inyoni zaroro rotse ukirere Oho amafi yamu tuk tuk acha Wibaza ko mbikunda kurusha umuntu Oh,
Haleluya. Iyo twamaze kwaturwa hari ibintu byinshi twagiye tubaturwa muri byo. Haleluya. Abemeye umwami Yesu Kristo bakemera bagacungurwa hari ibintu bagiye babaturwa muri bo. Ariko hahirwa ubaturwa by'ukuri. Abaturwa n'ibya byaha twagiye dukora mbere yuko tutarabatizwa. Hari ibyaha twagiye tubaturwa muri byo tubiheshejwe n'amaraso ya Yesu Kristo yandi yavuye ku musaraba i Golgota, kuko twarabatuwe. Ndetse haleluya, kuko twarabatuwe, twabatuwe iki? Bya byaha byinshi twagendaga dukora, ndetse tukaba tubwirizwa muri uyu munsi wa none nk'abantu bakijijwe kutabisubiramo. Ikintu kibabashe muri iyi minsi ni uko twagiye tumenyera Imana ntiduhinduke, tukagenda tujya mu bindi byose. Ariko Uwiteka aratubwira ngo twarabatuwe, tubaturwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Ntitukibagirwe, tujye duhindukira twegera inzira y'umusaraba, ya yindi twakirijwemo. Imana ishimwe. Ariko n'abandi batarabatizwa, reka twakire umwami Yesu Kristo, tumukurikire twiyizeye, kuko twakijijwe nawe. Imana ishimwe. Marayika w'Uwiteka Imana ahora twinginga cyane, ndetse ahora ateza amaboko. Tugiye gusoma mu bacamanza, tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ngo marayika w'Uwiteka araboneka, aramanuka, araza abana n'abari abantu bari bahari abasha kubakiza. Ese abo bantu ni bande? Abantu tugiye kubana, ndabinginga cyane umubwire abo bantu marayika w'Uwiteka yabonekeye mu bacamanza. Gideyoni yabonekewe ari umuntu ufite, navuga ngo witinya. Arangije kubonekerwa n'Uwiteka aramubohora, arangije kumubohora, arangije yemera ubushake bw'Imana. Ubwo bushake bw'Imana ni gushaka kugira ngo kuguruka, nurangiza wemera ubushake bw'Uwiteka. Gideyoni, turaza gusanga Gideyoni nubwo yari afite kwitinya muri we, yatse ibimenyetso byinshi cyane, ariko muri we yari afite gushidikanya. Ndakwinginga cyane ngo ni wowe yakira imbabazi z'Imana, ntukinangire imitima cyangwa ngo ushidikanye. Imana izakwemeza, Imana izabana nawe. Marayika w'Uwiteka Imana abonekera Gideyoni, aramubwira ati Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyambaraga we ugira ubutwari. Iri jambo rirakomeye cyane, kuko Gideyoni yabonekewe arangije arinangira mu mitima, maze marayika w'Uwiteka aramubwira ati Uwiteka arantumye ngo Uwiteka ari kumwe nawe, kandi uri umunyambaraga ndetse ufite n'ubutwari. Imana ishimwe cyane. Rero haguruka, rabagirana, ambara ukuri. Haleluya. Mu nzira zawe ugendamo, ambara ukuri, ambara kwizera, ndetse tege n'ingofero. Imana ishimwe. Rero Uwiteka nagufata ukuboko, nanjye afata ukuboko, tujyane mu nzira. Imana ishimwe. Tugiye ku ndirimbo ya 341. Ahagurukanye, ahagurutse yambaye, yikenyeje, maze yakira gukora kw'Imana muri we, ko yari yizeye. Arangije yakiriye gukora kw'Imana, dore ko byagenze. Uwiteka yamugiriye inama. Ni iyihe inama yamugiriye? Ese wowe ugiye gukora ikintu runaka, ubasha kugisha Imana inama? Gideyoni arangije yumva inama Uwiteka yamugiriye. Ese yamugiriye iyihe inama? Yaramubwiye ngo nimujya kurwana, muzagabanye ingabo, mugire ingabo nkeya cyane, kandi nimurangiza nimujya kurwana, ntimuzitwaze intwaro zikomeye cyane, muzagende mwitwaje intwaro ntoya. Uwiteka aramubwira ngo uzagende ufate ikibindi, ufate imuri, ufate ikondera, nurangiza ushaka abaririmbyi, maze muzagende muhimbaze. Haleluya. Genda bahimbaze Imana. Maze barahaguruka ku munsi wo kurwana, ku munsi Uwiteka yabemereye. Maze bagiye uko
uko Gideon n'abantu ijana bari kumwe gusa. Gideon ubundi yari kumwe n'abantu ijana barangije bitwasa bya bindi Uwiteka yababwiye muzitwase ikibindi nimurangiza mwitwase impuri nimurangiza mwitwase n'ikondera vuga ngikondera maze bazamura amakondera bafata ibindi byabo maze barazamuka n'abaririmbyi ko ari abantu ijana bagira mu kirorero Imana ishimwe Imana ibana nabo nk'uko Imana yabwiye Gideon ngo genda nzabana nawe ndetse abo bantu ndabakugabije Uwiteka Uwiteka arangije arihagurukira aravuga ngo nzabana nawe ndetse nzabana nawe kandi mugira inama uzayikurikize maze Gideon yakira gukora kw'Imana muri we arangije yambara kwizera abwira abantu ijana bonyine utekereje wasanga abari abantu bari bagiye kurwana bari benshi cyane ndetse bari benshi cyane bishoboka maze Uwiteka abwira Gideon nawe arizera ariko Uwiteka yagiye gukora ntagarebera ngo bimeze gutya yabanye na Uwiteka yabanye n'Uriya Dawidi aramubwira ngo fata ako kantu ako kabuye nurangiza ugende ukazunguze hanyuma urabasha kwica uriya Mufilisitiya iyo turebye Uwiteka dusanga mu by'ukuri Uwiteka akora mu bushake bwayo reka bura ntitwakirengagiza yuko iyi Imana ivuze cyangwa itegetse biba kandi bigakomera Imana ishimwe iyo tugiye kureba imbaraga z'Imana dusanga zikomeye cyane ndetse dusanga binatandukanye n'ibyo twibwira Uwiteka ibyo twibwira birahabanye cyane ndetse biritasobanuye cyane birimo difference nini cyane ugende urebye uzitegereze nk'uko iyi si yitaruye ijuru ni nako bimeze ndabisubiramo ibyo umuntu atekereza bitandukanye cyane n'ibyo Imana yibwira nk'uko isi yitaruye ijuru niko bimeze ariko wiringira Uwiteka haleluya mu maso ye hazakomera hamere nk'urutare Imana ishimwe haleluya terura ibendera y'Imana tumaze kumva ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana igira ibwira Gideon ukuntu bizagenda maze irangije imugira n'inama y'ibintu bazarwanisha maze irangije iramubwira ngo terura ibendera numara kuyiterura uterure n'ikibindi numara guterura ikibindi numara kugiterura ufate n'imuri hanyuma n'abaririmbyi baze baramye Uwiteka baze bahimbaze izina ry'Imana nirishimwe natekereza abantu bari bafite imbunda bari bafite ibitwaro bya kirimbuzi maze Uwiteka arababwira ngo nimugende mufate imuri nimugende mufate ikondera nimugende mugire gutya nimugende muhimbaze maze muri bo bagira kwizera bambara ukuri haleluya bambara gukomera maze barabifata Uwiteka agenda nabo maze bakihagera habaye iki barahageze barangise baramye Uwiteka maze basamura amakondera baramye Uwiteka barahimbaza haleluya barahimbaza buzura imbaraga z'Imana buzura mwuka wera batangira kuyikura batangira gusenga babirimo maze Uwiteka abana nabo maze bacyumva babandi bacyumva guhimbaza k'Uwiteka bumva imirindi y'Uwiteka irahageze maze barakubangana muri bo batangira kugira n'imyirare maze batangira kumva ati dore Imana ya Israheli irashe Imana ya Gideyoni irahageze dore yahageze dukora iki maze muri bo babura uko babigenza barabitabarirukanka baricana maze Uwiteka atsinda gutyo Imana ishimwe maze Uwiteka buriya nawe nugera mu bibazo nugera mu gahinda uzajya ugerageza buramye Uwiteka nurangize uyiririmbire maze nurangiza ugerageze uyicurangire nurangize uririmbe Imana izabana nawe Imana izakurwanira ese Imana yarwaniriye Gideon nabo bari kumwishana ikoresheje imuri ikoresheje guhimbaza ikoresheje ibibindi ese Uwiteka azabura ate kukurwanirira azaza azakurwanira ariko wambaye kwizera ndetse wambaye n'ukuri izina ry'Imana nirishimwe
nawe rero fati kondera urizamure ibintu byose ubikore izina ry'Imana ishimwe cyane. Tugiye mu migani ibice bitatu tukagarukira kuri 18 haravuga ngo mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riboneka mu migani ibice bitatu turahera ku murongo wa mbere turakomeza tugere ku wa 18 imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiriye kumera. Imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiriye kumera ku murongo wa mbere. Mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe. Ukazarama ndetse ukazagira amahoro. Imbabazi n'umurava bye kuvaho ubyambare mu ijosi ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Nibwo uzagira imigisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhore umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo. Wishime ubwenge bwawe, ujye wubaka Uwiteka kandi uve mu byaha bizatera umubiri wawe kuba mutaraga, ukagira imisokoro mu magufa yawe. Ubahishe Uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose, nibwo ibigega byawe bisuzuzwa kandi imifure yawe igasendera imitobe. Mwana wanjye ntuhinyure igihano cy'Uwiteka kandi ntiwinubire nuko yagucyashye. Uwiteka cyaha uwo ikunda kuko nk'uko umubyeyi acya umwana we. Hahirwa umuntu ubonye ubwenge n'umuntu nakuzaga kate kuri 12. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo imibanire y'abantu n'Imana ukwiye kumera. Imana ishimwe kuri uyu murongo ngo imibanire y'Imana ndetse n'abantu ukuntu ikwiye kumera. Ese umuntu ushaka kubana n'Imana akwiye kumera gute? Uwiteka agenderera abantu bose abinginga ngo nibakunde imibanire, nibashake mu maso hayo. Uwiteka agenderera abantu abahamagara mu masina yabo. Imana ihamagara Diyoni umuhungu wa kwa Yowasi, irangije ihamagara Samweli, igenda ihamagara n'abandi bose, nawe iraguhamagara ndetse iranagutoranya. Imana ishimwe rero. Iyo umaze gutoranywa waranahamagawe, hari ukuntu Imana iba igushaka, irakubwira ngo ntukishimire ubwenge bwawe ndetse ntukiringire ibindi byose, ahubwo ujye wiringira ibyigisho yakwandikishije mu gitabo cya Bibiliya kugira ngo ubashe kubigumamo. Ijambo ry'Uwiteka rikatubwira ngo nidukomere kandi tujye twubahiriza kandi tujye twita ku ijambo ryayo kuko yaryandikishije ngo tuhugure muri iki gihe, ndetse tuvugane nayo mu ijambo ryayo. Iyo dusomye rero hano ku murongo wa gatatu dusanga twarateshutse tukajya kure y'Imana, ntidukurikire inzira nziza y'umusaraba ndetse tukagenda tujya mu bidakwiriye. Ntidukomeze kwakira za mbabazi z'Imana. Iyo dusanze hano ku murongo wa gatatu imbabazi n'umurava we bizakugumaho kandi ngo ubyambare mu ijosi ndetse ubyandike ku nkingi z'umutima wawe. Ibingibi rero by'umutima wawe ikwambitse cyangwa se igushyigikiye, nuko hari ibintu byinshi cyane twagiye tureka, twaretse ubusabane bwacu n'Imana. Niyo mpamvu Imana itwinginga cyane ikatubwira ngo ntitukibagirwe bya byigisho by'Uwiteka ndetse tujye tubikomeza kandi tujye tubikurikiza nk'uko bikwiriye. Uwiteka arongera akatubwira ngo nimwongere mwambare kwizera, mwambare ukuri ndetse mbahaye imbabazi zanjye, kandi ibyo byose ujye ubyandika mu ijosi ryawe ndetse ubikomeze mu mutima, nibwo uzagira imigisha myinshi cyane. Rero abantu twakiriye gukora kw'Imana, ariko tugenda duhunga ubusabane bwacu n'Imana
kuko twagiye mu byanga n'Uwiteka abayisiraheli bakoreraga Imana ndetse bakuzura izindi mbaraga z'Uwiteka bakareka kugendera mu bidatunganye bakareka ibyaha bareka gusambana bakareka kwicana ndetse bakareka kugambana ntibishe n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka bagahora ariyo biringiye ku manywa na nijoro bakaba bakora bafana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo ababi ntabwo bamera batyo abayisiraheli ntabwo bahoraga bameze gutyo ahubwo bahana n'igiti bari bameze nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi ndetse bagahora bera imbuto bazerera b'abantu babyaye maze igihe kiragera bicara n'abakobanyi bivanga n'abanyamahanga bakura ibyangwa n'Uwiteka maze Uwiteka arabinginga ngo ntimukibagirwe ibyigisho byanjye dore narabigishije natumye abahanuzi ba kera ndetse natumye nanjye narisiye ndababonekera babonekera ku manywa babonekera nijoro dore mwaribagiwe maze arabinginga cyane abatumaho n'indi nteguza imwe maze yandikisha iby'ijambo ryayo ngo natwe bijye biduhugura aba bayisiraheli barahindukiye ariko bahindukiye byarageze kure bene data ndabinginga ngo nitwumve ijambo ry'Imana ntitukinangire imitima kandi tujye duhinduka duterura ikondera ryacu turizamure hejuru twabonye yuko uwizera Uwiteka akamwiringira azamukora ibikomeye cyane azabana nawe azamurwanira nk'uko yarwaniriye Gideyoni Imana ishimwe rero imbabazi z'Uwiteka zizakugumaho niba twaragiye mu byanga n'Uwiteka tugahindukira niba tutanabikora ariko tukumva ijambo ry'Imana tukumva ko tutagomba kubijyamo imbabazi z'Uwiteka zizatugumaho haleluya kandi tuzabyambare mu ijosi ndetse tubyandike mu nkingi z'umutima nibwo imigisha yose n'ubwenge nyakuri bizatukomaho mu maso y'Uwiteka tukahajya tweshejwe izina ry'Imana nirishimwe rero wiringira Uwiteka n'umutima we wose akishingikiriza ku buhanga bw'Uwiteka azahora anezerewe azambara ukuri azambara gukomera azambara isi n'imbaraga ndetse no ku munsi mu bazakomera ndetse no ku munsi mu bazakomera kuko yakiriye imbabazi z'Uwiteka kuko yakiriye gukomera ahirwa uwakira imbabazi z'Uwiteka yarangiza akazi kumara mu mutima yarangiza akazambara hose Mana ishimwe ibyo ngibyo bizatera umubiri wawe kuba mutaraga ndetse uzagira imisokoro mu magufa yawe haleluya ubahisha Uwiteka ubutunzi bwawe wambara ukuri nibwo ibigega byawe bisuzuzwa kandi umutobe ugasendera mu mifure yawe ibyo ngibyo nta bindi n'ibyishimo Mana ishimwe ni ukwambara kwizera ndetse ukambara ukuri izina ry'Imana nirishimwe ahirwa uwiringira Uwiteka arata akamukomezaho izina ry'Imana nirishimwe kandi icyo mbingingira ni uko hirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntagare mu nzira y'abanyabyanishe n'abakobanyi ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira ku manywa na nijoro uwo nguwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo ababi ntibamera batyo ahubwo bahana n'umurama tumurwa n'umuyaga nicyo gituma ababi bazatsindirwa ku munsi w'amateka ariko abakiranutsi bo bazagumaho ndetse bazaramba ndetse bazamera abakiranutsi bo nibagera no mu ijuru bazambara kudapfa bazahabwa ingororano ariko abahindukira abareka ibyangwa n'Uwiteka abareka bya bindi byose umwuka yanga habyo gusambana kuroga kwica n'ibindi bibi bisa bityo bagashaka mu maso h'Imana ngo bafite ingororano ndetse barakomeye ngo barahiriwe ngo abo barakomeye cyane ngo Yesu Kristo azaza bazasa nawe ahirwa abashaka gusa n'Uwiteka baterura by'Uwiteka Imana yabageneye katwakire gukora kw'Imana tuzamuri kondera Gideyoni agira uruhare rwo kwizera arangije agenda abwira abantu ijana maze bagira nabo kwizera barangije bafata ibikoresho Uwiteka Imana yabategetse bambara kwizera bakira gukora kw'Imana nawe ndakubwira ngo wakire gukora kw'Imana haleluya wakire gukora kw'Imana nk'uko Imana yagendereye Gideyoni yangize ikamubwira ngo genda uzakoresha ibi ikamuyobora mu nzira haburi iminsi itatu ikamugira inama haburi isaha ikamugira inama haburi icyumweru ikamugira inama maze ikagera aho ikamubwira ngo ngaho ngwino nkujyane wumve uko abanzi bawe bavuga
ngongino nkujyane umva ko abansi baye bavuga bino nkujyane wakiri ibikoresho wakiri sinye imbaraga nongere nk'ukomese mase yagera aho kumva ku Uwiteka Imana iri kumwe nawe nawe akagera kwiyizera nawe ndakubwira ngo akira gukora ku Imana wakire gukora ku Imana nk'uko Imana agendanye na Gideoni bakakorana n'Uwiteka imirimo ikomeye cyane maze bakavuga ngo ya Mana ya Gideoni iraje nawe ndakubwira ngo wakire gukora ku Imana Imana iraje ariko wiseye wambaye ukuri wambaye gukomera wambaye isinya imbaraga wambaye kwizera guturuka ku Uwiteka ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo ukwizera kwacu guturuka ku Uwiteka waremye ijuru n'isi wo ngo azakurinda amajya n'amaza ndetse azabana nawe ku manywa izuba ntabwo rizakwica nijoro ukwezi ntabwo uzagutinya akira gukora ku Imana muri byose Imana ishimwe ariko ndakwinginga mwene data kubw'imbabazi n'ubuntu buturuka ku Uwiteka yo kwifatanya n'abatizera ndakwinginga bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu bitambo bizima gera kandi bishimwa n'Imana ariko kwikora kwanyu kukwiriye mwishushanye n'ab'iki gihe ahubwo muhinduke rwose mwakira gukora ku Imana mwakira gukora ku Imana reka Imana yakoresha ibintu byinshi bitandukanye ariko wirinde niba twaraha impano nyinshi zitandukanye tuzikoresha uko nguko ziri twakira gukora ku Imana niba twarahawe gukora imirimo itandukanye yera tuyikore tutikanyiza Uwiteka Imana izaturengera ariko hahirwa Uwiteka umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa kuko yambaye kwizera kuko yambaye ukuri haleluya haleluya Imana izabana nawe izamurwanirira izabana nawe ariko wambaye kwizera hahirwa ureka ingeso mbi zose za kamere zose akakira inzira y'umusaraba ngo ngo warahiriwe arakomeye kandi no mu rupfu izagendana nawe no mu bibazo izagendana nawe ndetse no ku munsi mubi izagendana nawe twakire gukora ku Imana Imana izabana natwe haleluya haleluya mwakirereza ijambo ry'Imana mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera amen haguruka wicike intege hanyuma arabagirana hambara kwizera hambara gukomera ndetse tega ingofero ariko gakiza kawe hambara uberwe wambaye ukuri kandi urabagirane umunsi mwiza waje mu nzu y'Imana haguruka ukurikira inzira nziza y'umusaraba wambare kwizera hahirwa umuntu wambara kwizera kuko kwizera kurakomeye ngaho uhaguruka maze tugende Imana ishimwe twarabatuwe rwose tubaturwa n'umwami Yesu Kristo ubwo twari turi mu bibazo ubwo twari turi mu ntambara ubwo twari turi mu byaha bikomeye twabatuwe n'umwami Yesu Kristo ngaho rero uhaguruka hambara kwizera hambara ukuri maze urabakirane kandi wicike intege dore ibi kinege ni byinshi cyane ariko haguruka arabagirana haleluya twacunguwe n'umwami Yesu Kristo turi amahoro nimba waracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo uri amahoro kuko wavutse ku ngoma ya Yesu Kristo haleluya icyubahiro ni icy'Imana abavutse ku ngoma ya Yesu Kristo bakagira amahirwe yo kwambara kwizera izina ry'Imana haguruka wicike intege hanyuma arabagirana hambara kwizera hambara gukomera ndetse tega ingofero ariko gakiza kawe hambara uberwe wambaye ukuri kandi urabagirane umunsi mwiza waje mu nzu y'Imana haguruka ukurikira inzira nziza y'umusaraba wambare kwizera hahirwa umuntu wambara kwizera kuko kwizera kurakomeye ngaho uhaguruka maze tugende Imana ishimwe twarabatuwe rwose tubaturwa n'umwami Yesu Kristo ubwo twari turi mu bibazo ubwo twari turi mu ntambara ubwo twari turi mu byaha bikomeye twabatuwe n'umwami Yesu Kristo ngaho rero uhaguruka hambara kwizera hambara ukuri maze urabakirane kandi wicike intege dore ibi
cy'intege ni byinshi cyane ariko haguruka arabagirana haleluya twacunguwe n'umwami Yesu Kristo turi amahoro nimba waracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo uri amahoro kuko wavutse ku ngoma ya Yesu Kristo haleluya icyubahiro ni icy'Imana abavutse ku ngoma ya Yesu Kristo bakagira amahirwe yo kwambara kwizera izina ry'Imana